Nshuti bakunzi ba Rwanda 24 TV, mwiriwe cyangwa se mwaramutse bitewe n'aho muherereye. Turabasuhuje kandi tunabaha ikaze kuri channel yanyu kandi yacu mukunda muri benshi. Nk'uko bisanzwe, uyu munsi ni wa mwanya tubacira umugani. Uyu munsi turabagezaho igice cya nyuma cya Nyangufi na bakuru be. Nyangufi na bakuru be, igice cya gatandatu. Aho Nyamuryabana akangukiye, abwira umugore we ati: "Kanguka ujye kwambika bwa buntazi bwa nimugoroba." Umugore atangazwa n'izo mbabazi z'umugabo we aho yabereye, akeka ko amubwira kujya guha abana icyo bambara koko, naho aramubwira kujya kubabaga no gutunganya inyama kugira ngo abone uko aziteka neza. Ubwo rero arabyuka, ageze aho abakobwa be bari baryamye akubitwa n'inkuba asanze intumbi zabo zigaramye mu mivu y'amaraso. Niko kuvugana agahinda kenshi n'umubabaro ati: "Cyampekuye cyo kagwa ku gasi, nari nzi ko n'ubundi inda yacyo nini izarikora." Ako kanya ata umutwe, asa n'ufashwe n'ibisazi, yikubita hasi. Ubwo araraba, amera n'uwaciye rwose. Nyamuryabana aho yasigaye aza gutekereza ati: "Reka nanjye mbyuke njye gufasha umugore, bitaza kumurushya bigafata igihe kirekire." Aho umugabo yari asize mu gaciro, kuko bene iyo mirimo n'ubundi igenewe umugore. Nuko aboneza muri cya cyumba ngo akubite amaso za ntumbi z'abakobwa we n'umugore wari urambaraye mu kiziba cy'amaraso, nawe arumirwa, ipfunwe riramwica, abura icyo yavuga. Nuko yifata ku munwa ariyumvira, bigeze aho aravuga ati: "Naraye ndikoze, ubonye bya bikenya bitumye nikora mu nda, barabeshya kereka nihoreye, kandi si kera, ni muri aka kanya." Aherako asukira umugore we amazi, akomeza gutaratamba ashaka uburyo yamuhembura. Abonye amaze kuzanzamuka, aramubwira ati: "Ndangira vuba aho za nkweto karira amaguru ziherereye, njye gufata ba bagome batumye nihekura." Zari inkweto z'ubugeni. Nyamuryabana yateraga intambwe imwe gusa azambaye, akaba agenze nka kilometero 30, icyo akurikiye akagifata bidateye kabiri. Nuko akurikira ba bana yiruka cyane, arenga imisozi asingira indi, ataramenya akarere baherereyemo. Bigeze aho aza kubona inzira banyuzemo, ariko ubwo bakaba bashigaje akanya gato ngo bagere iwabo. Ba bana bakebuka inyuma, babona cya gisimba kiriruka kibakurikiye, kiruka gitera ibitambwe birebire, kigasimbuka imisozi n'imisozi. Mu kanya gato babona kimaze kubotsa igitutu. Sinzi uko Nyangufi yarabutswe isenga maze yicokamo na bakuru be. Nyamuryabana aza kugera kuri ya senga maze amaze kunanirwa cyane kubera urugendo n'inzara nyinshi, kubera yari yavuye imuhira atariye. Nuko ayicara hejuru, bigeze aho araryama kugira ngo aruhuke gato, ariko atazi ko ba bana barimo. Kubera umunaniro yari afite, asinzirira aho, ndetse aragona cyane. Ba bana bumvise umugono bagira ubwoba bwinshi, mbese bimera nk'igihe Nyamuryabana yari abari hejuru afashe rwa rukota rwe mu ntoki agiye kubasogota. Nyangufi ariko ntiyagira ubwoba, ahubwo asohoka buhoro buhoro muri rwa rutare agira ngo arebe icyo kintu, asanga ni cya kirura cyahasinziriye. Nuko asubira inyuma ubwo, maze abwira bakuru be ati: "Cya kinyagwa nicyo cyasinziriye hano hejuru, none nimuhunge vuba mujye imuhira, dore ni hafi murigezayo, jyewe munyihorere ndaza nyuma. Muntahirize ababyeyi, mubabwire ko nsigaye inyuma kandi konje aka kanya." Bakuru be bemera iyo nama, basohoka muri rya senga, bahita biruka bajya imuhira. Bamaze kugenda, Nyangufi aromboka. Yegera Nyamuryabana, asingira cya gikota, arakimududubiza, intumbi ayigarika aho. Nuko afata bya bikweto bya Nyamuryabana, nubwo byari binini bwose bimuruta, yamaze gushyiramo uturenge twe asanga ari inkweto zimukwiriye rwose, umuntu akaba yagira ngo niwe zakorewe. Uwambaraga izo nkweto wese yasangaga zihura n'ibirenge bye, kandi yatambuka rimwe gusa akaba agenze nka kilometero 30. Nuko umwana w'umuhungu he gukomeza ajya iwabo, nuko arakimirana aboneza iyo kwa Nyamuryabana. Agezeyo asanga muka Nyamuryabana iruhande rw'intumbi z'abakobwa be, amarira yamushizemo. Niko kumubwira ati: "Ntabwo umugabo wawe musize mu mazi abira, nsize abajura bamaze kumufata, kandi barahiye ngo natabaha imari yose afite ngo baramwica nta kabuza. Namuhingutseho bamaze gufata inkota bagiye kuyimutikura, nibwo andabutswe maze abasaba imbabazi, akanya gato ababwira ko agiye kuntuma ibyo bashaka byose. Nuko ndamwegera maze arambwira ati: 'Genda umbwire ab'iwanjye bakumpere zahabu yose nacuruzaga n'amafaranga yose babitse kugira ngo mbashe kwigura, kandi ntibakureho na rimwe, kuko nanone banyica ntabonye umubare banshiye.' Aranyihanangiriza cyane ati: 'Nawe uri umugabo, ukora uko ushoboye, kandi ntiriwe mvuga menshi, urareba nawe ahantu unsize aha.' Niko kumpiza inkweto ze kugira ngo mbashe kukugeraho vuba, kandi kugira ngo utaza kunyita umubeshyi. Ubwo nanjye mpera ko kiranzira, dore maguru naye.'" Umugore akuka umutima maze atangira kwivugisha afite agahinda kenshi ati: "Iri ni ishyano mbonye, ngiye kubura intama n'ibyuma, nabuze abana banjye, none n'umugabo ndamubuze." Nyangufi yari yihinduye rwose, kandi niyo atabigira uwo mugore ntiyari kumumenya, kuko igihe yamucumbikiraga hari nijoro cyane, ntiyashoboraga kumwitegereza neza. Nuko muka Nyamuryabana arundumurira zahabu n'ibifaranga bitagira ingano aha Nyangufi. Nyamuryabana yari akize koko. Umwana w'umuhungu abirunda mu isanduku maze arikorera aboneza ajya iwabo. Maze umugore asigara yibwira ati: "Nibigende, ye kubura umugabo wanjye nk'uko nabuze abana banjye amanzaganya." Nyangufi ahingutse iwabo bamwakirana ibyishimo byinshi. Nuko abashyikiriza umunyago yari atahanye. Maze hashira icyumweru kizima, ababyeyi be n'abakuru be bari mu minsi mikuru y'umunezero bari bafite. Nuko Nyangufi akiza umuryango we atyo. Nyangufi na bakuru be, igice cya karindwi. Nyangufi yari azi ubwenge bwinshi kandi akamenya no guteganya cyane, kandi ntiyibagirwe uwamugiriye neza. Yageze mu nzira ava kwa Nyamuryabana, aratekereza ati: "Ibi bintu mbitunze njyenyine cyangwa se bikiharirwa n'umuryango wanjye gusa, nibagiwe kwitura uriya mubyeyi ubuntu n'ineza yangiriye, Imana yangaya rwose, n'abantu bakanyita umuhemu." Nuko afata ya mafaranga ayacamo imigabane itatu: amwe ayabika ahantu hiherereye, ayandi ayagura amasambu abiri meza kandi manini, ayandi ayaha iwabo. Ibyo byose abikora kandi ntawe ubimubwirije, kandi nta n'umwe ubizi. Nyangufi rimwe na rimwe bakajya bamubura iwabo batazi ahantu yagiye, naho ari muri ya mirima yaguze arubakishamo amazu, ari nako ahingishamo imyaka y'amoko yose. Byose bimaze gutungana, ashaka inzoga ajya kureba muka Nyamuryabana. Agezeyo asanga yamerewe nabi cyane kubera umubabaro n'agahinda kenshi yari agize gupfusha urwa wenyine, agakubitiraho no gupfakarira muri iryo shyamba, ikoraniro ry'inyamaswa zose, atagira kivurira. Yari asigaye yicuza gushaka mu nyamaswa, yifuza icyahamukura kikamugeza mu bantu. Nuko Nyangufi akihagera aramusuhuza, undi amwikirizanya impuhwe zivanzemo n'agahinda, ariko ntiyamenya Nyangufi na gato. Yabaye akimubona aratekereza ati: "Ubanza uyu ari uwo mu muryango wanjye waba waramenye ibyago nagize, none akaba aje kundeba." Byose bimubera urujijo kuko yari yaravuye iwabo akiri muto cyane. Ntibyatinda, Nyangufi aza kumwibwira neza, nuko amutekereza ibyamubayeho byose na bakuru be, ukuntu uwo mubyeyi yabagiriye neza akabacumbikira, n'ibyaje kubabaho byose aho umugabo we atahukiye, aza kugeza ku rupfu rw'umugabo we n'ibintu yari atunze. Ati: "Byose nabigiriye kugira ngo nzihimure kuri kiriya gisimba Nyamuryabana, kugira ngo mbone n'uko nza gukura muri iri shyamba, maze nkagusubiza mu bantu." Nyangufi akomeza agira ati: "Burya nabonye uko umerewe, nibuka ya magambo cya gitindi cyakubwiraga gishaka kukurya, mbona yuko amaherezo nawe kitazatuma ubaho, niko gukora uko nshoboye kose kugira ngo ngukize." Nuko Nyangufi akomeza kumvisha uwo mugore ko kutaba mu bantu ari byo byamuteye kugira ibyo byago byose. Agiye kurangiza aramubwira ati: "None ikinzanye hano, mubyeyi, ni ukugusura nkagusaba n'imbabazi, kuko ibyakubayeho byose ari njye byakomotseho, no kugushimira ineza yose watugiriye hamwe na bakuru banjye. Nubwo ntashobora kukwibagiza umubabaro ufite, ngaruwe hano no kugira ngo nibura ngerageze kukwereka ko utasigaye wenyine." Muri ako kanya amuhereza imyambaro ati: "Akira iyi myambaro myiza, mubyeyi, ejo hatazagira ugukina ku mubyimba asanze utagira icyo wikinga." Nuko Mukanyamuryabana yakirana ubwuzu iyo myambaro, maze amara akanya yitegereza Nyangufi. Bwari ubwa mbere abona umugiraneza nk'uwo, kandi nta n'undi wari waraje aho kuva aho agiriye ibyo byago byose. Nuko Nyangufi yungamo ati: "Ikindi kikwereka ko utari wenyine ni uko ntari bugusige muri iri shyamba. Ndashaka kukujyana iwacu, nkakwereka ababyeyi banjye, nkabasaba ko mwakwibanira, maze ukava mu nyamaswa ukajya mu bantu." Umugore abanza gushidikanya, yibwira ati: "Uyu muntu waje ari simusiga, aho ntashaka kumbera nka mbere? Umva ko ari we wanyiciye umugabo, agakubitiraho no kuntwara imari yari kuzamfasha muri kano kaga. Mana yanjye, se nanjye arashaka kunyica?" Akomeza gutekereza, yibaza ukuntu akwiye kubigenza, ariko Nyangufi ubwo niko akomeza kumwinginga, amwumvisha ko nta kindi ashaka uretse kuzamugirira akamaro. Aho bigeze, umugore aza kwibaza, asanga nanone naguma muri iryo shyamba wenyine azarushaho kumererwa nabi. Niko kubwira Nyangufi ati: "Ogi, tugende mwana wanjye, numpinduka uzampoze icyo ushaka, n'ubundi ntacyo nari nteze kwimarira." Nyangufi aramusubiza ati: "Humura, ntacyo uzaba, sinarota umererwa nabi nkiriho, kandi ari wowe watumye ndusimbuka." Nuko bafata inzira, Nyangufi amujya imbere, baragenda no kwa se. Ahageze abereka uwo mubyeyi wabagiriye akamaro katagereranywa. Arangije abwira nyina ati: "Uyu nguyu mugereranya nawe, maze icyo nagusaba ni uko mwazabana nk'inshuti nyanshuti, mukazatandukanywa n'urupfu gusa." Maze abwira na bakuru be ati: "Uyu nguyu tuzakomeza kumwubaha nk'uko twubaha mama watubyaye." Maze aherako abwira ababyeyi be na Mukanyamuryabana ati: "Nimuze njye kubereka aho muba heza." Abajya imbere, maze abereka ya masambu yaguze na ya mazu yubakishijemo n'imyaka yose yahingishijemo, abaha na ya mafaranga yari yarabitse. Umuryango wa Nyangufi ujya mu isambu imwe, Mukanyamuryabana nawe ajya mu yindi. Nuko bose barishima cyane, baranezerwa, kandi babana kivandimwe, n'Imana ibaha. Kumererwa neza. Umwanzi agucira akobo, Imana igucira akanzu. Inda nini yishe ukuze. Jya ubagarira yose, ntuzi irizera n'irizarumba. Ineza yiturwa indi. Murakoze, inshuti za Rwanda 24 TV, kudukurikirana. Iki ni igice cya nyuma cy'umugani wa Nyangufi na bakuru be. Mwumvisha uburyo ki uyu mwana w'umuhungu yakoranye ibintu ubwitonzi n'ubwenge, akiza umuryango we, akiza na bakuru be. Nyuma yo kumva uyu mugani rero, ndabasaba kugira ngo mukore subscribe, mukande aho hasi kuri subscribe, mukande ku nzogera, kandi muduhe na comment kugira ngo mutubwire umugani tuzabacira ubushize tuzakurikizaho. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza. Nk'uko bisanzwe, mwari kumwe nanjye Mombasa. Mugire ibihe byiza, turabakunda.